imana ihagije ihagije uri imana ihagije yesu uri ihagije imana ihagije imana ihagije umwami wihagije ihagije Hey yo, this is MGR Online TV. Kora subscribe, kora share, kora like, ndetse na comment. O hasi gato kugira ngo ukurikirane ibiganiro tukugezeho gatanu ku kandi. Ya, turabakira none bakunzi bacu ba MGR Online TV. Twongeye kubaha ikaze na none ku yindi audition turi kumwe n'umuntu. Hano musanzwe mumenyereye Pst Augustin. Numukozi w'Imana nk'uko umaze kumumenyera kenshi tuba turi kumwe tugana ibintu bigende bitandukanye. Ariko mbere yuko tuganira ndagira ngo banze nungire musabe nuko bisanzwe yadusengera Imana. Mana turagushimiye ineza yawe, urukundo rwinshi, ibihe byiza uduhaye, umwanya uduhaye kuganira ndetse no kubwira isi yose ibikwiriye byose. Ndagushimiye cyane kandi ko biterwa nuko waduhaye amagara mazima ukaturemera uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo inkuru z'ubwami bw'Imana zigere hose mu buryo bworoshye nk'uko byavuzwe n'ijambo ryawe mbere hose bitari byaba. Umugisha ikiganiro kandi utuyobore kuva dutangiye kugera dushoje ku bwa Yesu umukiza wacu. Amen. Amen. Pastor, ubushize twarabasuye twongeye turabagendera nanone ariko turifuza ko tutaganira ibintu bishyashya uyu munsi. Ahubwo hari ikiganiro twakoze ubushize kivugisha abantu amagambo menshi, ndibaza namwe muri ndibaza hari babagezeho babaza ibibazo bigiye bitandukanye. Bo nagerageje gukusanya utubazo duke bagiye babaza, ariko mbere yo kwenda tujya muri ibyo nagira ngo utubwire reaction wagize. Abantu bakubwiye ngo ki, abakugezeho bakubwiye ngo ki, se abantu babyakiriye bate? Noneho kugira ngo tunavireho rimwe unagende ubutumwa ubaha kubw'umwihariko abantu bakugendereye cyangwa bagize reaction bakubwira. Mu by'ukuri babayeho kandi bose ndabemera ndanabashima, cyane cyane ko mu buzima niyo watetse indyo cyangwa ibiribwa byiza wewe wemera, ufite n'abagutegetse bati udutekere ibi n'ibi, wenda tugiye mu byacu bakagura tudutekere amateke cyangwa imyumbati cyangwa utekere ibijumba bidahase cyangwa udutekere isogi twumvise izo mbaga za kera. Ndagira nkubwire ngo bikigira ku meza ababyifuza barabyishimira, ariko abatabikunze barabigaya. Ntabwo kandi kubigaya wabarenganya, ntabwo abantu bakunda ibintu bimwe. Ibyo byateye impamvu ituma naragezweho n'abashimira basobanukiwe cyane, babonye umwanya wo kunakurikirana neza bagacengera, bambwiye amagambo kandi meza abahesha cyane cyane kuba bakwinjira bagakora ubushakashatsi, bagasoma mu ijambo ry'Imana, bagakora n'ubushakashatsi hanze ndetse y'ijambo mu mibereho y'abantu. Ni nacyo cyane cyane ikiganiro cyabaga kinagamije. Hanyuma rero yewe abangaye cyangwa bagaye ikiganiro sinange wabagaye, ntekereza ko ntabona kunze kubona. Bo hari abantu rero bagiye bavuga byinshi babagaya nk'uko mwahoze mu bikomozaho, ariko batigize basoma ikiganiro cyangwa se batigize binjiramo ngo bamenye icyo Pastor Augustin ari kwigisha abantu cyangwa ari kubabwira, ahubwo bo barebye titre gusa undi baca urubanza. Abantu mwabwira ngo iki? Nta kindi nababwira, bagaragaje ubumuntu. Umuntu nicyo bivuga, ntabwo umuntu ari Imana. Ashobora kubiterwa nibyo yamenye mbere yuko mugeraho ibyamubanje, kuko bavuga ngo uburere buruta ubuvuke. Hari n'igihe iterwa n'uko yavutse, aba abo ibyo yabanje mbere ni bande bamwigishije, ni bande bamureze, bari bafite ubuhe bumenyi? Ibyo ntago tubyinjiramo, ibyo byose bigenda bitugiraho ingaruka. Ni hehe yabaye nabyo bitugiraho ingaruka? Ibyo ngibyo bira ntago nanabyinjiramo cyane. Ariko iyo navugira mu ijambo rimwe rivuga ngo umuntu uvuga ari umuntu mwiza, gusa biterwa n'icyo agamije, turaza kuza kubireba. Akaba ari nayo mpamvu numva mbere yo gukomeza yenda no kureba ibyabonetse mu kiganiro, hari
icyo nifuzaga kubanza gukora hari umurongo nifuzaga kubanza gusoma nkavugaho ndetse n'ibitekerezo bike hari n'inama ashaka gutanga hanyuma tukinjira rero mu kiganiro nk'uko wagiteguye ndagira ngo nsome umurongo umwe uri mu gitabo mu rwandiko rwa mbere rwandikiwe itoro ry'Ikorinto iyo tuvuze Ikorinto imvugo zagiye zihinduka muri iki gihe naho bita mu Bugereki ni ahantu intumwa Pawulo yageze ari wabwiriza ubutumwa bwiza ndasoma rero uru rwandiko rwabandikiwe ndasoma ibice umunani urwandiko rwa mbere ndahashaka umurongo wa kabiri wonyine gusa kugira ngo bimfashe cyane gukomeza ikiganiro haranditse ngo umuntu niyibwira yuko hari icyazi ntaba yari yagira icyamenya ukurikije ibyo yakwiriye kumenya byose uyu murongo rero ubundi ni umurongo munini ni mugufi ariko ni umurongo ukomeye ni umurongo wavuzwe n'umuntu wari umuhanga mu byobokamana Pawulo kandi twemera yari n'umunyabutunzi bwinshi mu by'umwuka wera no mu by'impano z'Imana akaba yari umuhanga mu by'ubwenge ndetse n'amateka n'amategeko y'icyo gihe yari afite n'ubunararibonye bwinshi utewe no kuganira n'abantu batandukanye no kugenda mu bihugu bitandukanye uyu murongo rero yawuvuze ariho atanga ibisubizo ku bibazo yabazwaga bimwe abantu babaza bashaka gusobanukirwa ibindi ndetse babaza nk'abashaka kumugisha impaka gusa ibyo bibaho mu bantu hari abantu bakunda icyo bita gushyushya ibintu ariko kubera ikibazo bari bamubajije cyangwa yashaka gusubiza ntabwo ninjira mu rugo rwandika icyo rwari rugamije na kiriya gice ni uyu murongo gusa nsomye uvuga ngo umuntu niyibwira ko hari icyazi ntaba yari yagira icyamenya ukurikije ibyo yarakwiriye kumenya byose uyu murongo ni umurongo mwiza cyane mpereye kuri jyewe uvuga uyu murongo uranyigisha icya mbere uyu murongo urankumira umbuza kwiyemera cyane umbuza kwibwira ko ibyo nasomye uko mbisoma mbese byuzuye ku buryo nashyiraho umutemeri ngapfundikira umbuza kwerekana ko uko ndiho mbisobanura mbese byuzuye nk'aho ari njye wabiremye ukanambuza kandi kwiyemera ko naba narakoze ubushakashatsi mu birebana n'iyobokamana yenda mu migabane yose yewe naho nabyirukiye nko mu gihugu nabyirukiyemo cyangwa mu bihugu bituranye nacyo simba narabirangije uyu murongo rero umfasha gutuma nshobora kuzigama aho nshobora gushyira ibisobanuro byiza by'abandi cyangwa ukamfasha gufatanya n'abandi kugenzura ibyo nge ntumva neza kandi nge nibwiraga ko mbizi byose iyo maze kwemera ko ibintu mbizi byose bihita binzitira kwakira ibyo abandi bavuga ufashe igikombe cyuzuye amazi nta yandi washyiraho hejuru ngo bikunde keretse ufashe ayuzanye ugashyiraho hejuru cyane noneho ukazamura noneho ugasuka ntuhagarare kugeza ubwo ya mazi usuka amena ya yandi avuyemo kandi na yandi agahomberamo kugeza ubwo haza gusigara ya yandi yawe biba bimaze guhombya ibintu byinshi kubera kuri kuvidura ikintu kirimo cyuzuye kandi ushaka gushyiramo ikindi ku ngufu iki kintu uracyumva neza ngiyi intambara ikunda no kuba mu bintu by'ivugabutumwa ikaba mu mpaka z'ivugabutumwa ikaba mu mpaka z'imyumvire n'imyizerere abantu bashaka kwemeza abandi ibi ngo bakureme ibyo bamize abandi avuga ati hoya ariko niba ari ukuri ukuri kuratsinda nubwo haba impaka nyinshi uyu murongo rero kuri jye ufite ibyo umbuza cyangwa umfasha gukomeza kwiga kuko ntekereza ko uko mbizi nyuma y'uko mbibona na nyuma y'uko mbizi hari ukundi kuntu byababiri ibyo bikancisha bugufi bikamfasha kandi ikindi bikanyibutsa ijambo rimwe umwigisha umwegeze avuga
nigeze ndivuga hari ikiganiro narivuzemo ubushize yaravuze ngo igihe cyose uzabona kutagikeneye kwiga wowe uzahite uhagarika no kuba umwigisha ngiki kibazo gikunda kugora abantu benshi ku bantu bankurikiye muri iki kiganiro uyu murongo uravuga ngo uwibwira ko hari icyazi nibyo koko arakize ariko ukurikije ibintu yarakwiye kumenya mu byanditswe byera kandi atazi kandi we yibwira kwazi urumva ikibazo gikomeye we yibwira kwazi iyo amaze guhamya ngo ndumva ngiye narabirangije mbizi byose uyu murongo Paul aramubwira ngo ntaba yari yagira icyamenya ukurikije ibyo yarakwiriye kumenya byose abantu babaye nk'ahantu mu giturage ahantu bahinga ibishyimbo bagahinga n'ibijumba n'ibirayi uzi ukuntu bigenda iyo batumye umuntu kujya gusarura ibishyimbo cyangwa kujya gusarura imyaka nyine ihingwa muri Afrika cyangwa kujya gukura ibirayi cyangwa ibijumba umuntu aragenda agakura ibirayi mu byukuri ntago abagamije kubisigamo ababikeneye byose ariko kigutanga ajya mundi kujya guhinga agatwara umufuka wo kuzabitwaramo ibyo wa undi yasizemo ntago yabisizemo abishaka ariko agera mu rugo aravuga ati nabimazemo iri jambo riravuga iki byerekana ko nyuma y'ubumenyi bw'umuntu habe nabankurikiye nyuma y'ibyo yumva ati ngiye nabishoboye abandi basubiyemo inyuma hari ibindi babonamo yasize bibi kibazo rero yavuze ati rekada iyo yavuze ati jyewe ubu ndi umuhanga nabimazeyo hanyuma bakazamwereka ibyo yasize inyuma biramugora cyane kubimwumvisha niho bamwe bakuri imyumvire ijya kumera nko kuyoba kubera ko uyu muntu atacyumva abandi kaba kamubayeho ubwo mvuze urugero ku bihingwa no kubahinza ibishyimbo hari aho bitaga kujya guhumba ibyasigaye inyuma ntago bahumbaga ibintu umuhinzi umusaruzi ntago ari imbabazi yabaga yarabagiriye oya ngo yibasigiremo ahubwo yabibasigiraga yibira ko yabimazemo ariko atabimazemo kubera ko umuntu ni umuntu umuntu areba nk'umuntu atekereza nk'umuntu agakora nk'umuntu ntabwo amenya nta nubwo ashobora byose niyo mpamvu ndangiza kuri uyu murongo nsomye nagira ngo nse n'usasira ikiganiro cyacu navuga ngo uwibwira ko hari icyazi yaba ari abankurikiye yaba ari abakunze ibiganiro nakoze yaba ari ababitanzeho inyunganizi turabyinjiramo umukanya yaba ari n'ababigaye bose ndabashimira ariko mbibutsa uyu murongo ko nyuma hejuru hirya y'ubwenge bwawe hirya y'ubumenyi bwawe hirya y'ubushakashatsi wakoze hirya yo gusoma iki gitabo hari ubundi bumenyi buhari ukurikije ibyo warukwiye kumenya ibyo warukwiye kumenya rero iyo werekanye ko wabimazeyo uba ugaragaje ko nta bintu uzi abanyarwanda baravuze ngo utazi ubwenge ashima ubwe twagiye tuna ibyo ningero nyinshi ntabwo yaba ari ikigisho ari ikiganiro cyihariye nari kukinjiramo ikindi kandi navuga ngo ngarukiye kuri uwo aho ngaho uyu murongo ni munini ndongera kwifuza ngo abantu bajye kuwutekerezaho kimwe n'ibindi bijya gusa nabyo impamvu mbivuga nuko iyo abantu basomye umurongo yasomye agira ngo ibintu byose uko abyumva niko n'abandi bose babyumva akaba nayo mpamvu nyine twicaye ahangaha nuko uko mbyumva hari abandi batabyumva ko ibyo ntago bivuga yuko jyewe Pst Augustin nibeshye oya ahubwo kuko hari abahanga bavuze ngo hari ukuri kwinshi babigereranya n'ibyo abantu bagaragaza bakavuga ngo hari ukuri gutatu cyangwa kune ndetse bagashyiraho gutanu bakavuga ngo hari ukuri kwanjye hari n'ukuri kwawe hari no kuri kuriya ndetse n'uriye cyangwa n'ukuri kwabariye hakaba n'ukuri kw'Imana ngaho ahantu hakunda kuvuka impaka rero iyo hari ukuri kwanjye hakaba n'ukuri kwawe iyo duhuye ukuri kw'Imana kutari kwazamo umuntu wese yumva ari mukuri ikindi hakaba n'imyumvire iyo mfashe ukuri kwanjye n'imyumvire yanjye nkabijyana mu byanditswe byera ntitonze ntitaye kuri mwana kubwiye mbere navuze mbere nawe ugafata ukwawe nuko ubyumva ukabijyana muri bibiliya ntahantu dushobora guhurira kandi nyamara Imana iramutsije ihita itwereka ko twese turi mukuri ahubwo ikatwereka ukuri kw'Imana muri ibi bisobanuro rero ni ukuvuga muri iri yobokamana umuntu wese asobanura avuga aho ageza ubumenyi bona nubwo twiga bibiliya tukayisoma twese ari igitabo kituri imbere ariko hari ikibazo kindi cy'imyumvire hari inama ntiyashaka gutanga kandi ngira ngo mu kwinjira mu kiganiro nanone nse gukosora
nse nuko sora utuntu duto tugeza muri dutatu ariko nubwo ntwite utuntu ni ibintu bitatu kandi bitagize icyo bigitwara kinini ariko umuntu abifatiyeho imyumvire ye yashobora gufata ubutumwa ntanga muri iki kiganiro akabutesha umurongo wabo mere ubwo twakoraga ikiganiro iki turi tugarutseho nanone hari hari navuga udukosa dutatu twabayeho ariko nanone no kwemera ko ikosa ryabayeho nabyo n'ubutwari nabibiye ni kwivuga kwemera kubona umwanya wo kusubiramo ukamenya ko hari ikintu kitagenze neza icya mbere ndagira ngo kunyito y'ikiganiro icyo nakwita nk'agafuka gafunyitse kari gapfunyitse ikiganiro niba nabyita amagambo abanza cyangwa intangiriro y'inkuru amagambo make ariho inyuma narayasomye nsanga harimo amagambo akakaye kubirebana inyito yaravugaga ngo kubirebana no kuringaniza imbyaro ndetse n'ubutane hari ijambo rivuga ku kintu kirebana n'ubutane ko pasteri yaravuze ngo ubutane si icyaha mu by'ukuri ntabwo pasteri Augustin navuze ko ubutane atari icyaha ni ibintu biri inyuma cyane ko mu kiganiro imbere abakinjemo bashobye kubibona neza icyo nashatse kuvuga ahubwo iri jambo ntekereza ko uwanditse cyangwa uwanditse kuri iriya nkuru ntabwo yashoboye kumva neza hari icyo atashoboye kumva cyangwa yashyizeho ikimubangukiye yumva nta ngaruka gifite ariko nkanjye nk'uwakoze ikiganiro nshobora kukibonamo ingaruka bitewe n'uko abantu bagufata uko babishaka navuze ko ku kibazo kirebana n'abashakanye natsindagiye ko gushakana ubumwe bw'abashakanye ari ngombwa kandi soma n'imirongo mvuga n'imirongo yerekana neza ko Imana itemera ubutane hanyuma iri jambo rero ryavuye he rivuga ko pasteur yavuze ko ubutane atari icyaha ibyo navuze bitandukanye n'ibiri inyuma cyangwa ku magambo abanza dore icyo nabivuzeho navuze ikintu n'Imana ubwayo yemera ndetse no mu bitabo bya mu isano rya kera nabyo irabyemera ariko ntabwo nakunze cyane gukenera gutanga imirongo natanze abantu n'ahantu nabivuzeho iki naravuze ngo nibyo ntabwo Imana yemera ubutane ndi n'umupasteri dusezeranye abantu kubana icyo bita akaramata nsobanura ikintu bita akaramata ariko mvugamo ikintu Imana yakunze kuvuga mu buhanuzi cyangwa mu gitabo cya Maraki ibice bibiri Imana ibigarukaho kenshi hari amagambo ntasoma avuga neza ibyo kuwiteka yabaye umuhamya ku buriganye bukorwa n'abashakanye aho Imana ubwayo igarukaho kenshi sinjya kubisoma havuga ngo umuntu yirinde ye kuriganya uwo bashakanye kuko uwiteka nanga kuriganya navuze ku kintu cyitwa uburiganya bukomeye kubashakanye icyaha cy'uburiganya ni icyaha kibi cyane hari uburiganya bushobora gutera umwe mu bashakanye kutihanganira kugumana nawe ibyo ni ibintu bizwi kubivuga gusa amagambo byakoroha ariko kubibona mu bikorwa niho umuntu yabona yuko icyo kintu gikomeye ntabwo nshaka kwinjira mu kiganiro mpaka muri debat hari undi ngo turebe ubwo buriganya bwa buri ku cye gipimo ariko burahari hari ikindi cya kabiri Yesu nawe yavuze ubwo yavugaga ku ijambo gitwa avuga ku magambo Mose yari yaravuze mu gutegeka kwa kabiri ibice 24 avuga kubirebana no kwandikira umugore urwandiko bakamusenda byari mu mategeko y'icyo gihe yari amategeko mboneza mubana byari muri ariya mategeko arenga 600 Yesu yasobanura neza ku cyatumye Imana ibibe Mose abibemerera ari uko imitima yabo yari inangiye yaravuze Yesu yongera kuvuga ngo nicyo gituma umuntu wirukana umugore usenda umugore atamuhoye gusambana
awamuteye gusambana iryo jambo ubwaryo rivuga iki kuki Yesu yabigarutseho Yesu ari yerekanaga iki abazi gusesengura bibiliya Yesu ubundi rya jambo niba rifite ko avuga ngo rifite a gusambana ntiwihuta wiruka ngo uvuge ngo ukurikize ibyo yavuze Yesu ari yerekanaga iki yerekanaga ko indwara hari ukuntu ingeso iba ingeso igahinduka indwara y'ubusambanyi burenze urugero kubashakanye ishobora gutera ubutane cyane ko ubwo busambanyi buba bugaragaza ko uwabukoze we yamaze gukora ubutane ubwe ubwo aba yabukoze kuko umugore n'umugabo ni umuntu umwe iyo amaze kuzana undi muntu kabiri gatatu kane gatanu ni ikibazo gikomeye kihariye umuntu adashobora kurangirisha kuvuga ahubwo yarebera kubagiye bahura n'ibyo bibazo bikarenga simvuze neza ko abasambana bose batandukana mwibuke ko navuze ngo nabajya kugira ku gipimo cyo gutandukana inama ziba zararenze ziba zarabaye nyinshi bikagiraho bidashoboka hari urugero rundi natanze ndavuga ngo niba abantu babana umwe akaba ari umukozi w'Imana undi akiyemeza kumugaragaro hanyu umuntu aga akifata ubwe akitamba akiha satani nk'igitambo ibyo bibaho undi akifata akiha Yesu Kristo nk'igitambo nkuko bitubwira umuntu agatanga amaraso ye kwa satani agatanga ubuzima bwe agasinya gukorera satani kumugaragara umwe ni umugore undi ni umugabo tubona n'ubuhamya bwishi bwabo byabayeho kandi ntabwo arahari bari kuri YouTube n'ahandi twarabibonye ku binyamakuru umuntu wihutira kujya kuvuga utekereza ko abantu bazabana nicyo nise umucyo n'umwijima birenze cyane icyo Pawulo avuga cyo kwitifatanya n'abatizera tudahwanye avuga mu mucyo n'umwijima byafatana bite kubashakanye bwo hari ibyihanganirwa ariko hari aho bigera aho abantu bakabidashoboka reka twongereho n'ikindi hari ukuntu abantu bigiza nkana yenda mu gukurikira ikiganiro kugira ngo bashobore kuryoshya ikiganiro umuntu wenda ibyo bishobora kuba simvuze ku mugore gusa bishobora kuba ku mugore bikaba no ku mugabo ibyo bimenyetso birahari benshi dufite abantu bagiye batandukana nabo bashakanye afite akaboko kamwe bari bagiye kumwica bakamuhusha mfite nabo tuzi ntabwo nashatse kujya mu kiganiro kinini mu bisobanuro cyane nzi n'umugabo wigeze gushaka kwica abankurikiye muri kiganiro banabimenye amuhoye gusa ko yabaye umurokora avuga ati njye sinkunda Imana ndayanga nge ndu umwanzi wayo icyo gihe umugabo yarafite n'ubushobozi bwo kuba n'umuyobozi kandi na kera yari bugumesire hari abo bita abagumesire basimbuwe n'abameya ni kera ntago mvuga hari ariko banyumva barabizi yangaga abantu b'Imana nk'uwanga icyaha yarabatoteje ararenza kugeza ubwo umugore w'isezerano agambira kumugira nabi no kumwica aramutema umugore ntiyapfa aho nabiherukiraga mu myaka ntavuze ya umugore yarabereye aho ngaho asaziye iwabo yaragiye kwibana arinda apfa uretse ko nibwira ko uwo mugabo yapfuye nawe urupfu rubi ngira ngo ajya gupfa yagiye avuga ati mwitondere ubwo kubita barokore icyo mvugi ntabwo ushaka gutanga ingero nyinshi ndashaka kuvuga abantu bankurikiye ibi niba naravuze gutyo ntabwo bivuga yuko gihise navuze ngo nemere ubutane nakwemere ubutane gutese kandi nsezeranye abantu kubana karamata ariko hari ibintu bigoye gushyira mu bikorwa kandi Yesu yabivuzeho Yesu yaravuze agaya abafarisayo yaravuze ngo abantu ngo be ngo abantu bahambira imitwaro bo batashobora gukozaho n'urutoki bo bakayikorera abandi aha bishatse kuvuga ngo hari umuntu wumva bitamureba ari kuvuza uti ari mushiki wawe akaba ari umwana wawe akaba ari umugabo wawe akaba ari umugore wawe nibwo wakumva uburemere icyo gituma keshi mu gukora ibiganiro cyangwa mu gukurikira inkuru no kuzisoma abantu bavuga icyo bashaka ntacyo bemubwiye icyo navuze kurebana ni n'ubutane n'icyo ngicyo navuze nashatse kuvuga umuntu umwamaze kwerekana ko ari umwijima atazahinduka biragaragara nta kindi kindi wayamukorera nawe ubwawe uramutsumenye neza ko abantu bazica ni naho Pawulo buriya nubwo Pawulo atabirambuye ariko yavuze muri uyu murongo uvuga ngo niba wa wundi utizera si ugushaka kugenda gusa
hari igihe arakara akaba ari ugenda kubera imbaraga z'amasengesho zamwokeje kandi adashobora kwihana nashaka gutana tane mwene data w'umugore cyangwa w'umugabo ntaba gihambiriye iyo bibaye bityo ayo ni amagambo abantu bakwiye kwitondera ingero natanga ni nyinshi kuri icyo ariko ntabwo ari ngombwa ikindi kandi urundi rugero natanga si na ngombwa kwinjiramo cyane Bibiliya ivuga itorero ivuga Yesu Kristo nk'umutwe w'itorero umugabo w'itorero niko yitwa buryo yitwa umutwe w'itorero akaba umugabo w'itorero hanyuma Bibiliya ikavuga ko umutwe umutwe w'umugore ari umugabo we icyo racyumva neza niyo dusezeranye turavuga ngo abagore bagandukira abagabo nk'uko Kristo nk'uko itorero igandukira Kristo abagabo bakunda abagore babo nk'uko Kristo akunda itorero ndetse akavuga ngo baba kuyakuye bakorere byiza ngo kuko nta muntu wakwanga umubiri we ahubwo yawugaburira akawambika akawusiga akawufata neza iyo habonetse ikibazo cyo gufata wa mubiri witwa wange uyu nguyu nkafata icyuma nkawubaga bikarenga kuwusonjesha nkawubaga nkamupfura umusatsi nta kinya nkamutwika nkamukorera birenze urugero mu by'ukuri uyu mubiri uracyari umubiri wanjye ntabwo ndagira ngo abantu bazakurikira iki kintu uracyari umubiri wanjye ndi kugira gutya cyangwa namaze kwitandukanya bibiri ivuga ngo kise na ntabwo ngisobanura icyo ahubwo ndagiharira abasomyi abazagira komantere cyangwa abazashyiraho impaka ikibazo nabaza ngo ntawe ngira ngo agisubize nona mbese itorero umukristo ni umugeni wa Kristo mbese umukristo ashobora gutandukana na Kristo bagatandukana ubutazongera guhura kandi yari yaramukijije yaramubyaye ubwa kabiri mbese birashoboka ko Kristo ari umugabo w'itorero birashoboka ariko igisubizo kimwe abandi bazongera ibindi kiravuga ngo ye birashoboka ariko iyo birashoboka irimo ibintu byinshi Yesu ni umunyambabazi ababarira ibyaha byose nubwo byatukura tukutuku ariko yavuze iki ku kintu cyitwa umuntu ututse umwuka wera Yesu bwereruye ngo ni icyaha kitababarirwa muri iki gihe no mu gihe kizaza ntabwo nonge abasobanuzi n'abasomyi bazongereho ibindi kuki uyu muntu akoze icyaha kitababarirwa Yesu yasobanuye ngo uyu muntu akoze icyaha kitababarirwa kuki atababarirwa kandi agihumeka tubona na heshi mu gitabo cy'umugenzi ku muntu wari ufungiye mu kazitiro ntabwo njya muri ibyo ndashaka kuvuga ko bishoboka uvuze ngo ntibishoboka uba wibeshye ikindi gisobanuro natanga ndagira ngo abasomyi bazajye gusoma inkuru zanditse mu kubara ibice 27 bazahasanga inkuru z'abakobwa batanu b'umusaza bita Serifuhati yaguye mu butayu bari mu rugendo batarafata Kanani apfa nta muhungu abyaye ngo batange imigabane rero kuko abakobwa ntibabarwaga ibyo n'abantu bose barabizi kugera mu gihe Yesu yazaga abakobwa ntibabarwaga n'abagore batanga iminani rero abana b'abakobwa baribagirana neza bahera mu cyaragati Mose yarahari kandi avugana n'Imana buri munsi iki kintu abantu bacyumve neza yarahari kandi Imana babana imuha gahunda hari abantu batekereza ko Imana yagiye yivanga mu kantu kose hari ibintu Imana yahaye abantu nk'uko yabwiye Adamu ngo kita amazina kandi Imana ikabyubahiriza ntiyamubwiye ngo ngwino ndabakunda kwitira amazina abantu bajye bareka gukabya cyane abakobwa bagiye kubona abantu basigaye bonyine nta kintu nta gakondo Mose nawe itegeko ryavugaga yuko abakobwa batagomba guhabwa gakondo wumve abakobwa bashora urubanza rutangira ku nzego zo hanze hasi rurananirana urubanza rwabo baruciriye imbere y'ihema ry'Imana barikora bajya imbere y'ihema ry'ibonaniro bajya imbere ya Mose nabo bafatanije umurimo basobanura ikibazo cyabo barangije baraburana batiteye ku mategeko y'icyo gihe baravuga ngo nta mpamvu yatuma tutabona gakondo none se data azire ko yabyaye abakobwa gusa none se cyagiye yagwaga mu butayu ko yasize ibyaha bye yigeze yifatanya n'abanzi b'Uwiteka yigeze yifatanya na korana satani se na biramu atoya Mose aburukwa ruca Mose ntiyavuga ngo ndabaha gakondo wumve neza iki kibazo abasomyi babiri muri iki gihe bakwiye kukibaza
cyananiye Mose bari bagifite amahirwe kugira imbere y'Uwiteka akavuga ngo urubanza narwumvise Mose kimunaniye yakoze iki akijyana imbere y'Uwiteka aravuga ati dore nyagasani Uwiteka dore urubanza rw'abakobwa ba Sirifahati umva uko Imana yavuze ntatinze kuri iki Imana yabwiye Mose ngo urubanza rw'abo bakobwa rufite ishingiro abo bakobwa bari mukuri Imana ivuze ngo bari mukuri ubyumve neza birenze sinavuga ngo binyuranye oya abantu bajye bitona birenze kubyo yavuze mbere kurarya amategeko hari urubanza Imana ica kubera ko ikibazo kivutsa ko kanya ariho niho acanga abantu rero akabazengereza bati ko turabisoma hehe Imana bari bafite amahirwe yuko ibabwira ko kanya yarababwiye ko kanya bihita bijya mu mategeko ubyumve bitari birimo Imana iravuga ngo mugende mu buhe gakondo yasa iryo ni ijambo rya mbere babaratsinze amashyi y'icyo gihengo kacikaci bashima Imana bashima Uwiteka kuko abaciri rubanza ikibazo kirabaza ngo iyi Imana itarucuwe mwanya abo bakobwa bari kuba abandi ko nta byanditswe byabarengeraga abankurikiye sinzi niba mvuga ikintu Imana ndetse irongerera babwira ngo ko yabanaga nabo nk'abana yabaye buri munsi ntagari nko kwenda natwe tubana ariko mu buryo bw'umwuka irongerera babwira ngo niyo mpamvu umuntu uzajya upfa adasize umuhungu gakondo ye bajye bayiha abakobwa sisi naba adahari bahegwe ibisekuruza byabo bakurikiranye bene wabo muri hafi aho ndahantiraho ngaho nagira ngo mpamye neza ko hari ikibazo kibonerwe igisubizo kubera ko kije kidasanzwe no kubashakanye no kuri iyo cy'ubutane nuko bimeze ndumva ku kirebana n'iryo jambo navuze nuko kimeze ikibindi cya kabiri ugurumva ko ntabwo giyewe ndwanya ntabwo kishyikira ubutane ariko mvunerekanye ibihamya byerekana ijambo mvuze kandi nakunze gutanga ingero z'ibintu abantu bahura nabyo mu buzima bwa buri munsi ingero bo pase tutarajyewe na cya kabiri nagira ngo cya divorce cyangwa ubutane tukivireho rimwe bo harani ijambo ry'Imana mwagize kutubwira ko rivuga ko umugore naramuka asambanye umugabo amwandikira urwandika akamusenda numva ariko handitse hari umuntu umwe atubajije susundi iyo umugabo wasambanye n'undi mwandikira urupapuro ubwo rwandiko we umugore ari umwandikira akamusenda mugisha ibyo bintu byariho ntabwo bikiriho ariko iyo usomye ibyanditswe byera mu isezerano rya kera ukibisoma ukurikije ibyo wahava ujya gusenya ingo wazisenya ariko siko biri dore rero impamvu byavugaga ngo umugore bamwandikira urwandiko ijambo rya mbere baheraga kuri ya mateka avuga ngo Adamu se wacumuye hacumuye umugore niwe agiye gusoroma imbuto umugore ntiyabarwaga basangaga abantu ari igihumbi harimo abagabo 300 abagore 700 n'abakobwa bagahita bavuga ngo twasanze abantu 300 bonyine abigishwa yahazaga abantu uziko bavuze ngo nibihumbi ibi nibi batabariyemo abagore n'iki n'abana bato urumva ikibazo iyo bazaga kubara bagasanga muri abantu 9 uri kumwe na mama wawe ahari n'abashiki bawe 3 ubwo muri 4 barabaraga ngo twasanze umuntu umwe wowe wenyine gitsina hungu hanyuma rero iri jambo rivuga ngo ese ngo umugore we yarwandika ndagira mvuga ko ikintu cyarimo nikandamiza rikomeye cyane kandi cyakurikiranye rimwe na rimwe abanyafurika bamwe na bamwe na bugingo n'ubu bigikurikiranwa nk'aho mbese umugore ari nk'umupagasi igihe cyose bashakiye bamutahanze nubwo amategeko kesha barengera ariko nk'iburayi niho navuze nti bihuye n'iwacu hose uko bimeze nubwo hari ibihugu byinshi bya Afurika umugore ari ntacyo avuze mu muryango yashatsemo cyangwa no ku mugabo nicyo kintu rero ntago bashobora guteganya ngo se ngo umugore we ngo yarwandika uwo muntu wabajije gutyo ndamusubirisha ijambo ndamusubirisha urubanza Yesu yaciye mu gihe yaratangiye umurimo abagabo barikoze bamuzanira umugore n'intosho z'amabuye amabuye rwose nkuko bamenyereye baravuga bati baje kugerageza Yesu kuko Yesu yakundaga gukora ikinyuranye n'imyumvire iri mu buswa bwinshi abantu bitwaje amategeko batanazi nkuko nabugingo n'ubu bigikomeje bityo kuri bamwe baravuga bati Mose yavuze yuko ukoze iki cyaha agafatwa asambana agomba guterwa mu buyagapfa wowe mwigisha urabivugaho iki
Yesu ntago yavuze ngo yego ni mu mutera pfe cyangwa Mose yavuze ukuri Yesu yarazi ko Mose yabivuze mu byumve neza n'abankurikiye babyumve Yesu yakunda gusubiza ikimeze nk'ikinyuranyo ku kibazo abantu bafite yasubizaga igikwiriye ntago yasubizaga icyo abantu bifuza ari nacyo kigora kigwa abantu muri imizi Yesu yunamye hasi ngo yandika hasi nabwo bwa mbere Yesu yanditse hasi arababwira ngo muri mwe utigeze gukora icyaha abandi basobanuzi baravuga ngo yarababwiye ngo utigeze gukora icyo cyaha abo wa mbere abanze atangirira abandi abimburira abandi mu kumutera ibuye urabyumva Yesu ntiyavuze ngo amategeko avuga gutya ngo abagabo ngo akese akivuga iryo jambo ngo biburanya mu mitima barebye nibyo yandika hasi ntago biri bisobanura abahanga baravuga ngo yandikaga imirimo yabo n'ingeso zabo uko umuntu wese arebyeho umutima ukamucira urubanza agahita yiruka iki kintu uracyumva neza ngo bose bagenda urusorongo bashiraho Yesu abwira wa mugore ati mugore babandi baguciraga witeka bari hehe umugore aramusubiza ati nta budata busha Yesu aramusubiza ngo nta bahari ngo bagucira witeka nta genda nanjye singukira witeka ari kugira n'uzongira gukora icyo cyaha icyo uracyumva neza ko Yesu yanyuranyaga n'iki kintu bita amategeko numva abana kunda ngo amategeko amategeko Yesu akizuwe umugore ikibazo kirabaza ngo ko bari bazanye umugore umugabo bari bamusize hehe nsubize uwo muntu hari igihe kibi cy'ubukoroni umugore ameze nk'aho atazwi nk'aho nta gaciro agira kugeza ku rwego bafata umugore n'umugabo bakora ibyaha by'ubusambanyi umugabo bakamukingira ikiba bashobora no kuba ari kumwe nabo umugore akaburi ufatwa nk'aho ari we ukoresheje iyo ngeso bitimugushubije kibazo n'ubwo nyishubije mu ngishubije amagambo menshi uwo muntu ndamushubije rero ntabwo umugore nta burenganzira yari afite mu gihe cya kera hanyuma kandi nkuko atarafite uburenganzira bwo kujya kurambagizwa bambe kwemera kujya kurambagiza yararambagizwaga no niryo senda niyo mpamvu bamusendaga niyo yasangaga umugabo ari gice ikiretse iyo byamunaniraga nibwo yagendaga nta burenganzira yari afite ni nayo mpamvu umuntu yashoboraga no kuba yafata abagore nubwo yaba yenda gusasa akabatondeka akabagira nka mirongo bose bakitwa abagore nta burenganzira wenda urugero nduguye ko Salomo se yashatse abagore 1,000 nubwo arafite amafaranga menshi kuki nta mugore bigeze amuhakanira se kandi kuba mwe yabateshaga inshuti zabo kandi ko yari umuntu wubaha Imana umwene Dawidi nubwo nyine yagize ubwa kwama aziza abagore inyandiko ze turacyazikoresha na bugingo n'ubu abo nibajya basoma babyitaho ama ibyanditswe byera inkuru zivuga yuko umwe ari wamunaniye w'1,200 ariko ashatse 1,100 kuki se bose babyemeraga ni ikibazo gikomeye cyane none se kuki Dawidi we ageze mu zabukuru ari agiye gupfata kinareba bagiye gufata umwana w'umukobwa inkumi bakamuzanira ngo amupfumbate ngo amususurutse bivuga iki se kandi bari bazi ko Dawidi namara gupfa uwo mwana w'umukobwa atazabona undi umushaka ko yabaye umugore w'umwami cyangwa yabaye ntabwo mbyinjiramo duhere ku bantu bagiye babishorekeza abana nta wundi muntu wabashakaga harimo ikintu kimeze nk'akarengane ntabwo mbyinjiramo keretse tugiye mu nkuru irebana n'ibyo akarengane k'abagore ariko muri make nicyo kintu cyabiteraga kandi na bugingo n'ubu hari abagitekereza gutyo byavugwaga gutyo ariko nk'iyo twigisha ijambo ry'Imana cyangwa amahugurwa yubatse ngo cyangwa ibiganiro twerekana ko umugore n'umugabo ari umuntu umwe kandi ubwo babyirengagizaga hari ijambo mu itangiriro ryerekanaga ntabwo njya kubyinjiramo ryerekanaga ko umugore n'umugabo bose ari umuntu umwe ntabwo njya kubyinjiramo abasomyi bazajya kubireba niyo mpamvu hazaga ijambo ryitwa ishi na isha nuvuga ngo ni umuntu muwundi ntabwo ari abantu babiri ni umwe ariko nawe ni umuntu hanyuma rero abasobanura bakavuga ati umugore si umuntu ariko umugore ni umuntu kuko ni isha umwe ni ishi undi ni isha muri make ndumva icyo ntarinjira mu cyaka nk'uko warumbajije nizo mpamvu zari zihari kandi uyu munsi ntizirarangira neza kubera ko abasomyi batumva ibintu kimwe cyane ukurikije nano n'ibyo abantu bashatse kurarikira ba wenda mbere yuko dukomeza tuributsa abantu ko turi kumwe na Pastor Augustin turi kugenda tuganira byinshi asa nk'usobanura noneho byimbitse kubw'ikiganiro twakoranye ubushize bo noneho Pastor mwakomeza ku cya kabiri cyo kuringaniza urubyaro
icyo ntabwo nyivugaho ibintu byinshi ntekereza ko nubwo ntarinjira tutarinjira mu mpaka zabayeho cyangwa muri commentaire nyirizina ariko mbe nkukivugaho akantu gato mu ntangiro nibutse abakurikiye ikiganiro n'abasomyi ko Pst Augustin atigeze avuga ko kuringaniza urubyaro ari icyaha cyangwa atari icyaha ahubwo navuze ibikurikira hariho n'ushobora kurenga akerekana nuko nabivuze akavati yanavuze ko bazakoresha ibinibi iyo bicyo kintu nari no kwinjira ubwo buryo bwo kuringaniza urubyaro urukorwa gute ntago nakinjiyemo ahubwo natanze ibikurikira kandi impamvu ntakinjiyemo kirisobanuye ikibazo cy'urubyaro ni ikibazo ubwaryo ni ikibazo ubwacyo ni urubanza rwica ntago urubanza rucirwa n'inyandiko no n'imirongo 300 n'imirongo 200 no kumenya gutondeka imirongo ya ni urubanza rwica kuko ni ikintu gishyirwa mu bikorwa na bene cyo nakivuzeho iki navuze ko natanze ingero hariho nabavuze bati ko atatanze imirongo nongere mvuge ngo ntabwo ikiganiro cyo gutanga imirongo ndayifite ntayo natanze kandi nabikoze mbishaka icyambere uwanyigishije nkitangira kwiga gusoma bibiliya yankundishije gusoma ubu buryo rero bwo guha abantu imirongo bumeze nko gufata abantu ugafata imbuto wari kubaha cyangwa ibiryo ukabisya warangiza ukabibahereza bahita bamira ntago bihagije gutunga umuntu adashobora gukoresha amenyo ngo akanje ururimi rwe rubyumve birashaka kuvuga ngo nibajye gusoma ntabwo uri mu buhamya ngo mbere ukuntu mbere yuko niga ishuri rya bibiliya nasomye bibiliya inshuro zirenzimo nubwo utabyumva neza ariko narayisomye nabaga umuntu afite inzara n'inyota byo gusoma no gusenga ubu rero muri iki gihe abantu bari gushaka ibintu bitabagoye ndagira ngo mvuge ko ntatanze imirongo kubera ko ahubwo natanze abantu n'ahantu kandi abantu baruta imirongo aba imirongo ntago abantu babayeho kubwa imirongo ahubwo imirongo yabayeho kubwa abantu ibyo bigaragara mu mategeko nge natanze abantu bafatika imirongo yakubwira rimwe na rimwe ngwipinga akavuga ati ushobora no kubeshya ariko abantu baragaragara nkuko tuvuga ngo ubuhamya bw'icyo Yesu yakoze kigira imbaraga kuruta ijambo ryonyine kuruta kuvuga ijambo ryonyine nge natanze abantu ku bantu iwaburana ni nako kandi na Yesu yabwiye abafarisayo mu gihe bamurwanyaga bashaka kumugirira nabi ni Yesu wabivuze niba ubwabo baravuze bati kubwa imirimo ntacyo kutwara kubya imirimo nta wagupinga turaguhora gusa ko wita ibinini ndashaka kuvuga ngo iyo werekanye abantu nta muntu wabapinga urugero nduguye niba ku rubyaro naravuze ko Adam yari afite umwuka mwinshi yari afite niwe bakomoraho imbuto zo kubyara izo bita intanga ngabo na Eve ariwe bakomoraho imbuto zo kubyara izo bita intanga ngore twita imbuto zitega ngo kuvamo abana niba naravuze ngo babayeho imyaka irenga 900 hafi igihumbi kibura 930 ngira ngo Adamu akabyaramo abana batarenze 10 munsi y'icumi kugera hasi kandi ategekewe kurya atarushya ibintu byose bihari imbuto zihari arya amasaha yose ashaka mu gitondo mbega nawe urabyumva ibintu byose bimwumvira Imana ikamubwira ngo nimwororoke mwuzure isi imigabane yose y'isi idatuwe navuga ngo na segiteri yabaye mubwe yaremewemo ituzuye Imana ikamubwira ngo mwuzure isi iki kintu kubyirengagiza umuntu agasimbuka umuntu wese warwanya icyo kintu bahita babona ari umuswa ntabwo nshaka gusubira mu kiganiro cy'ubushize ahubwo ndashaka kumvikanisha iki kintu neza icyo navuze natanze urugero ku bantu ku bintu bifatika umuntu ashaka akabona kandi umuntu wese nubwo atawe umuhanga yajya gukora ubushakashatsi akavuga ati kubera iki icyo nkeneye muri ibi biganiro ni ikintu kivuga ngo umuntu wese akibaza ati kubera iki koko byagenze kuriya ntavumba ukavuga ahubwo akavuga ati reka njye gutekereza kubera iki natanze urugero ku banyamugisha babanje kandi nta muntu wo kwizera sogokuruza yitwa wo kwizerwa cyangwa kwizera yitwa Aburahamu n'umunyamugisha wabayeho gutanga urugero ntiriwe njya gusoma nta muntu n'umwe utazi ibya Aburahamu uko Imana yamugenje Imana yamuhaye umwana w'isezerano
nuwa kabiri yabyaye imana itabimutegetse icyakora nayo imana impumugisha ishimayere icyo bintu ni ibintu bizwe ntabwo ariko imana yarabiteganije yari yateganije kumuha Isaka wakwibaza abantu bavuga ngo nyine ngo imana yari yamuhaye urubyaro yego ariko nanjye nabaza ngo none se kuki yafashe Sara ikabimuretse kubyara iki ni ikibazo abashakashatsi mu byanditswe byera no mu nkuru bajya kureba impamvu kuzi kise nyuma imana yari umuhaye hakozwe ikise kandi imana ikamubwira ngo urubyaro rwawe ruzangana kwako ntabwo ninjira muri icyo kiganiro natanze urugero ku rubyaro rwe uko bakurikirana ntanga urugero kuri Isaka ntanga urugero kuri Yakobo bari bafite imitungo navuga ngo isi icyo gihe yari imeze nk'iyabo amahanga yarataranagwira byari bikinashoboka ko no kuragira ariya magambo mumva ngo Abrahamu ngo yarafite imikumbi myinshi ngo akagira ingabo magana nuko bari bafite aho bayikorera iki kintu abantu kugitekereza neza bari bafite ahantu babikorera umuntu avuga ati no kubwira Loti ngo nujye iburyo nzarya ibumoso nujye ibumoso nzarya iburyo nuko hari hahari ibintu bakwiye kubitekereza ntago bavuga kujya mu wabandi ubu ntago abantu bajya mu wabandi iyo nyitekereje umuntu akanambaza iki kintu numva nisegure ku bantu hari igihe numva mfashwe n'ikintu kimeze nk'umubabaro numva nanarira kandi bidashoboka nitegereje nkurikije ko kesha imvugo z'abantu atari byo bikorwa byabo abantu bakunda gucyo bita gushyirishamo bagahambira imitwaro we atanakozaho urutoki ingero ni nyinshi ubwo byatuma ntarukira ku bantu twagiye tubana nabo mu bihugu byacu simvuga icyo mvukamo gusa kandi na hano kesha abantu bakunda gushyushya inkuru wasangaga ari umukazi afite umushahara wa miliyoni imwe hanyuma abakorana nabo bakora 30,040 kandi bose baba mu bukode ku buryo kandi bajyana ku isoko abo bantu ntibabageneye amasoko yabo bonyine mugisha unyumve neza umuntu ahembwa miliyoni undahembwa 30,000 kandi ntibigeze bagena isoko ry'uzahahisha 30 naho gutura ntibahamugeneye kwawo uretse kwirwanaho akamera nk'utashye mu cyari nk'inyoni ntabwo nigeze nkunda kubona umuntu wahembwa 200,000,000 ndavuga n'umuntu ubiyoboka amana bakuba b'abakristo afata 180,000 yo kuvuga 100 ngo avuga ati ndayomeka ku mukene wa mukozi wanjye ushyira mu bikanga ubwo n'ubundi buzima reka njye nk'ahantu ntabwo ari ngombwa kuvuga ngo ese ngo yavuze iki kukubyara reka ntange nk'urugero umuntu afite iduka ryunguka sininjira mu mitungo y'abantu ryunguka 100,000 buri kwezi y'amamiti kashi uyashyize mu marundi uyashyize mu makongomani uyashyize mu Rwanda muziki avunje nta na hamwe ari munsi ya 1,000,000 n'igice kuzamura gukomeza hejuru abakozi akoresha umwe amuhemba 300,000 undi amuhemba 500,000 uwameshi w'igihangange bitewe n'akamara mu mari amuhemba 700 none se mugisha abo bose ahembayo ni abantu bafite abagore n'abagabo ni abantu bafite n'abagabo bafite abagore tubyite gutyo ko bakoriwe kuva mu gitondo 12:00 z'igitondo bakaviwe 3:00 z'ijoro uretse ubu muri iki gihe cya coronavirus ku bundi ubizi neza ko batana 5 y'ijoro ko n'ahandi hantu bahinga ko bahinga muwe 3,000 muhemba ko yamenye ko afite umugore uyu muntu kwaba mu nzu ya kumba na saro yishyura icyatanu yagiye gushaka ahantu kure cyane cyangwa mu nzu ya 2 igihumbi kizashobora gutunga umugore n'umugabo kwari ya muhemba reka mvi kuri ibyo ngibyo ese azaba hehe reka mvuge wa menshi mvuge wa 7 uwa 7 aramukorera amaze kugira abana 3 ubyumve neza yewe ugenzuye bose baracyarara ku gitanda kimwe wese na se na nyina ibyo ni amakuru azwi yabirabura bazi ko babaho mu 2007 yishyuramo akazi ko kubamo k'3,000 cyangwa shebuje aramubwira ati ube hafi ube mu 4 kugira ngo utajye ukererwa mu kazi asaga 3,000 byonyine niba ari umukristo azabonamo n'amatike n'icyacumi n'amaturo niba bitanga uyu muntu ni umuntu w'umugabo ufite ubwanwa nk'abandi azatumirwa mu bukwe arasabwa no gutwerera uyu muntu akeneye kwambara uyu muntu akeneye kurya twirengagize ko igihugu arimo atari icyabo ko yaje guha nk'abandi
nta handa hinga ahinga mwakana ko mwanyirakana ko ngo uyu muntu ngisha inama nse nugisha inama uyu mu boss ukoresha uyu mukozi cyangwa abakozi ko ndi kubarangasanga naba mu nzu ya bitatu cyangwa ya bine ari gusagura ibihumbi bitatu byonyine yakoramo amatike agasagura bibiri bibiri bizatunga umugore n'umugabo ni wendi ho mvugana nawe bizatunga umugore n'umugabo n'abana batatu ukwezi gushire ni bihambira bikabatunga sinzi ko byashoboka bangire mu mibare mbese uyu muntu azataha iwabo renga ibihugu n'amaguru icyakabi ko ari kugenda saza bizagenda bite iki kintu hari ukuntu abantu umuntu abazicyazi nka mwarimu abantu bakigiza nkana urabyumva neza isambu y'uyu mugabo n'uyu mugore we boss we mbira abo boss isambu yabo bantu ni wawe ingana n'umushahara ubaha isambu y'umuntu n'umushahara isambu y'umuntu n'umushahara ubundi bavuga ngo n'amashuri yego nayo ariko umuntu ashobora no kubaho yakoresha ntanzu rugero nta mushaka kwinjira muri cyo ngicyo ibyo mbivugishwe nuko abantu bakunda gushinyagurira abandi ariko bagera mu mirongo bakayicurikiranya ukabirwa ibintu bari kuvuga kandi ukumva nabahanga niwe itegereza n'abantu bakunze gushyira mu bintu nk'ibyo uzasanga ari babantu afite ayo mafaranga menshi acuruza akabona menshi yakoze akazi kanyuranye ubuzima bwe yabaho nta na rimwe yakoreye make ari wa muntu urugo rwaryaga ibihumbi magana atatu mu kwezi ariko ntarebe ku rwa mugenzi we begeranye ukore mu 60 rusabwa kurya uhora mu madeni rudashobora no kurya bahora mu myenda badashobora no kubakopa ndetse rimwe n'imwe bakagiha umugayo kubera ko yikopesha ibyo batazishyura hanyuma rero nibo bahindukira akamubwira ati oya wowe ndakubwiye ngo byara bari batatu byara batanu kuki wa gatanu amaze kugira imyaka ine ubwo no kuvuga yuko kuki utabyara wowe byara ibintu byo guhambira umutwaro umuntu atakoza urutoki ibintu bimeze nko kwica abantu agashinyaguru babeshyira bibiri byitavuze dore ko bitanavuze gutyo utekereza ko bazahonoka n'Imana ariko nubwo Imana yazabashyira mu rubanza bazabana amaze kwicisha abantu benshi kuri iki kintu ku rubyaro utirumbaza ngo ese ngo bimeze bite warahumirije gusa urabyara reka nanjye mbigane umuntu akamera nk'inzoka itera amagi ikintu cyemereye kubyara ntikirere n'inzoka cyonyine ni itera amagi igahita igenda amagi akituraga umwana w'inzoka avamo azi kwitunga azi no kwirwanirira ariko umwana w'umuntu avamo ashyigashyigwa bamurera bamukuyakuya utwenda tw'impinja utwo kurya tw'impinja tw'inshuke gukomeza gutyo uyu muntu rero ntabwo ari umuntu wo gutekerezwaho akaba ari nayo mpamvu umutima nama ubwira uyu muntu ngo ese nibyo ngiri kuri iki kintu abantu bashobora kumfasha bakabyumva neza nabumva iki kiganiro ariko bari muri icyo cyiciro navuze cy'abantu batishoboye ndetse nkubwire yuko ari nabo bakwiye kugira ijambo ijambo rikwiye kugirwa n'abameze batyo ntirikwiye kugirwa n'abantu bafite imibereho abandi bantu usanga kenshi bashyushye mu kintu nk'icyo batanabizi usanga ari abantu batagize amahirwe yo kubona abana n'abashoboye kugira amahirwe make yo kubona bake noneho akitiranya kubura umwana no kuba yatunga abana ijana niko ababyumva we cyangwa umuntu akitiranya kuba afite abana batatu cyangwa bane wenda yashakaga umunani akabyitiranya no kuba abonye icumi naryo yenda yaritunga niko ababyumva ubundi mu byumvira yacu wemera ikibazo ko gikomeye ukigezemo ariko iyo utarakigeramo uri intwari n'urugamba rwose niko abantu ururwana ariko mbabwire uwo muntu iyo atarajya ku rugamba yumva ari intwari ariko iyo rugiyeho nibwo amenya ko binaniranye reka akandi kagero naguha abakinnyi b'umupira n'abafana nta mukinnyi w'umupira wakubwira ko gukina umupira byoroshye ariko abafana iyo bari hanze atari gukina niwe uvuga ati agitsinze nabi aribeshye bamukuremo ye mbese iyo ibintu ntawukina atari mu kibuga ibitego byose arabitsinda arabyinjiza iki kintu uracyumva neza ariko umushyize mu kibuga akatangira kuwutera akawuhusha nibwo amenya neza ko utabusya abwita ubumera ndagira ngo mbabwire ngo ntacyo mbivugaho ijambo navuze ku birebana n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 13 hari abavuze bati harabatekereje baravuga bati ntabwo ari cyo umurongo uvuga ntabwo nashatse kwinjira mu gusobanura imirongo harimo ijambo rivuga ngo abo ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo cyangwa umugore
ako gace konyine iyo usoma ntiwiruka ukareba ubwako iryo jambo rivuga icyo bita ubushake hari hatandukanya abana b'Imana babya ubwa kabiri nabyara uko twe twavutse kwa ba data no kwa ba mama natwe tukabyara abandi tugahinduka nitwe gakondo yabo bantu nitwe nkomoko yabo uyu mwanditsi yerekanye ko hari abana babyarwa n'ubushake bw'umugabo bakabyarwa n'ubushake bw'umugore hakaba n'abana babyarwa n'ubushake bw'Imana icyo bita kuvuga ubwa kabiri baboneka hepfo kuri B ariko B nayo be kwitesha umwanya nicyo navuze ayerekana yuko kubyara hariya ari ubushake bw'umugabo n'umugore ikimana yakoze ni gutanga icyo bita imbuto ariko urubyaro rwo kubyara ni ubushake bw'umugabo n'umugore nikoresha riraje muri vuka nicyo rishatse gusobanura ndumva ntago nagiye mu kintu kitwa kujya gusobanura ibice n'imirongo ariko bajye bari bicyo bibiri yivuga igihe ibintu byandikiwe batanga gakondo ni ryari isi yari ituwe n'abantu bangana iki reka mvuge mu bihugu byacu wena nka Kongo nicyo gihugu kinini cyane birashoboka ko umuntu yaturaho ashaka ariko ibihugu byacu dufite nk'u Rwanda ariko mvuge nkange ndi umunyarwanda u Rwanda rungana iki nabyirutse ndi umwana kuragira ari ukujyana inka intama n'ihene bagaterera bakazireka zikagenda abashumba bagasiganira kujya kugarura umuntu aragira mu gasozi abantu bajya kuragira bakagira igihe cyo nabyirutse barazi icyo bita imirima imyaka itatu baragiramo inka zigatama amase zikagangamo noneho uwo murimo kazera cyane ikibazo kirabaza ngo ubu ngubu aho ngaho bajyaga guterera bakajya kuragira biracyemera ese abarazaga imirima kugira ngo izashobore kwera cyane biracyashoboka iki ni ikibazo ntacyo nsubiza icyakora kamere yacu ubwayo n'ubushobozi bw'umuntu buragisubiza nicyo navuze ku bintu birebana n'urubyaro naravuze ngo ikibazo cy'urubyaro giharirwa umugore n'umugabo kuko ari bo bazi isambu yabo umunani wabo nibo bazi umunani bazatanga naravuze ngo birashoboka ko umuntu yabyara abana benshi cyangwa bake aringanije nuko afite aho azaba araza murabyibuka mu kiganiro cy'ubushize bitewe n'umubare wabo nuko azaba atunga n'ibyo abagomba kubera ko nta handi hanazabohereza inkomoko y'abo bana ni muri se na nyina ntabwo abana ari abantu baragizwa niko navuze hanyuma rero ibi kabivuga ngo narangije mvuga ngo umuntu niba afite umugisha w'Imana nagire abana bangana nuko azaba atunga ntabwo navuze umubare hatazagira rero wumva ibintu nabi ntawe navuze umubare sinavuze ngo babyare babiri umwe cyangwa 10 nashaka niba bishoboka nashaka byari 16 nzi nababyeye 16 icyangombwa gusa nuko aba bana amenye ko ntandi hanazabohereza ahubwo bamureba ubwe kandi agomba kubashakira ibatunga nk'umuryango ndumva ari cyo navuga ku bintu birebana n'urubyaro kandi nongere mvuga ngo ikibazo cy'urubyaro cy'ubwacyo kirikemura iyo ugenzuye abantu ikindi ntekereza ko hari bamwe tutagendana nabaye abantu bazi neza ko bajye basobanura ibyanditswe uko bitari cyangwa uko babyumva rekane kuvuga gutyo uko babyumva ndetse abandi bakanongeraho ati Imana yatubwiye ngo rwose nkabirya navuze Imana yatubwiye ngo umuntu wese nabyare barinde bashira munda ntekereza ko uwo muntu yakurikiwe n'abantu benshi abamwemera n'abatamwemera abantu rero nkabo bashobora kuri iki kiganiro ndakubwira ukuri ko afite uko abigenza uretse nawe ubwe wenyine ashobora no gushaka gushyira n'amafaranga muri phone agashaka abantu nk'ijana bose akababwira ko ishyano ryaguye hanyuma ukajya kubona ukabona abashyizeho komantere za 100 wababona ari ijana ukagira ngo ni abantu ijana ariko hari umuntu umwe wabikoze ibyo ni ibintu bizwi njye ntabwo ndi umunyepolitike ndi umuvugabutumwa ariko abanyepolitike barabizi ko ushobora no kujya kubona ukabona hari impaka ziri mu bantu nka 30 kandi ari umuntu muri mu kuvuga wihindura ubu rero ngo ntago bigoye umuntu ashobora gushyiramo amafaranga yagashyiramo amega ye muri phone kuri WhatsApp mu kanya gato abantu nka 200 agashobora kubagezaho igitekerezo kandi ababwira ati mutabare kabaye ukabona abantu 200 bafasheho giste bamuhaye induru wowe ukavuga uti abantu 200 bamwamaganye ariko mu cyukuri atari 200 ahubwo ari umuntu umwe iki kintu rero cyo kirazwi nkuko umuntu ashobora gufata umutwe wanjye akawuterekaho utari uwanjye akawukoresha ibyo ashaka mu ikoranabuhanga ubu rero uko ryabaye gutyo
ndagira mbabwira ko ikiganiro cyanjye kitagamije kuneza abantu bose ahubwo kigamije kuruhura imitima ya bamwe no kushyira ukuri ahagaragara ku bintu birebana n'imyubakire ku bintu birebana n'urubyaro kandi ntekeza ko ningira ikibazo ningira igihe cyo gutegura ikiganiro kubatse ngo nzagitegura kihariye niba ngombwa nzategura ikiganiro kihariye noneho ku bintu birebana n'urubyaro iki si ikiganiro ku rubyaro kihariye nahatambutse ngenda nzagira ikiganiro kirebana no kubaka urugo urugo rwiza cyane cyane ko twa haraho navuze ngo kubaka urugo ishuri ritarangira ni ishuri rikomeza nta muhanga warwo biri mu kiganiro nkagira ngo rero ngarukira hanga hakuri ibi ngibi ibindi biraza kuza mu byo ndibuze gusubiza akanyuma nuko imbere mu kiganiro noneho nari inyuma abantu rwose banyumvise nabi kandi ntarinjira imbere mu ijambo ririmo habayeho kwitiranya ijambo nibeshyeho nongere nsabe nkomeje umuntu najya ajya gupinga cyangwa gukritika cyangwa kujya impaka ku byo navuze ajya abanza arebe uwo ari we ibi bintu mvuze uyu mutwaro kugira ngo adasohorerwaho n'umugani Yesu yavuze cyangwa ijambo Yesu yavuze ngo abantu bahambira imitwaro iremereye avuga ku bafarisayo badashobora gukozaho urutoki bo bakayihekesha abantu mu gihe cy'amategeko bitwaje imirongo Mose yaravuze ngo ariko Yesu yazanye ubuntu n'imbabazi hanyuma akanyuma rero ni ijambo navuze ngo ku bintu birabana n'ubuhamya bwo kubaka urugo ndavuga ngo ntarubaka urugo nayoboraga abubatse ingo ntago ari byo iryo jambo nubwo hari hirya mu kiganiro naje kurisobanura nashatse kuvuga yuko nkimara kubaka urugo natangiye kuyobora abubatse urugo abo twabanye barabizi nicyo nashatse kuvuga nacyo umuntu yagiheraho atese yayoboraga abubatse urugo atarubaka urugo oya nashatse kuvuga yuko nkimara kubaka urugo natangiranye no kuyobora abubatse urugo ubwo abo twabanye barabizi nkuko muhamya bwanjye nabutanze cyangwa nasobanuye gatoya nisobanura ariko sinatanze ubuhamya nicyo kintu nagira ngo mvuge hanyuma ndangiza rero ntanga inama noneho ku inama kubigisha cyangwa inama ku basomyi ndumva aricyo kintu cyihuta cyane nahita nkurikizaho ndumva yenda ntaravuga ku bintu birebana n'inama ni yenda ndakinjiramo ariko gishobora no kuza kuba kigufi ndakirangirizamo kimwe ni impaka ziterwa n'ibi biganiro natanze bishobora guterwa n'impamvu nyinshi nanone ntabwo abantu bose babakorera kimwe icya mbere ni abashima igice cya mbere kigizwe n'abantu bashima ikiganiro ariko bakanatanga n'inyunganizi abo bantu ni beza cyane niho navuze ntabwo umuntu wese yireba mu irugu ashobora kwibeshya ku kintu ariko nibura bagashima ikiganiro abo ngaho abaho bakaba benshi abo rero ntabwo nta kibazo mfitanye nabo nubwo n'abari ntacyo nabatwara aba kabiri gurupe ya kabiri ameze nk'umuntu ariko ni benshi cyangwa abari benshi ariko hari umuntu umwe ubahagarariye ni abagaya ibyavuzwe babitewe n'impamvu nyinshi abagaya ibyavuzwe babitewe no kwanga kwisenya ubwabo babitewe no kwanga kwisenya ku byo bavuze bakavuga bati ikiganiro kiravuguruza kirasenya ibyo twavuze batitaye ko babivuze babizi cyangwa batabizi iki kintu abo ngabo ndetse nongere mbivuga ngo bagira n'umwete wo kwiyaranja bakongera imbaraga bakaba benshi kugira ngo bashobore nibura kumera nk'abamaganye ikiganiro abo ngabo nta kintu wabakorera kindi abo bantu hari indi gurupe igizwe n'abantu bo baba batagukunda ntabwo umuntu wese yakungwa n'abantu bose abo bantu mu mvugo y'iwacu babita bancikwe barisame ncikwe barisame ni umuntu ubura aho atagukunda ariko avuga ati uwampa impamvu gusa imuturukaho ngo nkwereke uko mbigenza niwe ushobora gufata ijambo rimwe wavuze niyo wawibeshye agahita afata ibiro nka 40 by'ibyo ashaka kukwitirira akabipfunyika mu gafuka kitwa ijambo wavuze akakagira akagari agapfunyikamo ibyo ashaka maze akajya abiterura akabihereza abantu ati ntimuvi ibintu Pst Augustin yavuze ariko
abo tubita bancikwe barisame nukuvuga ngo abakubonye uburyo nta gukunda ku mpamvu zitandukanye arashaka impamvu yose yaguturukaho wenda impamvu nyinshi wenda arashaka gusenya uwuriwe cyangwa ibyubamo cyangwa nahuri abo rero nta kindi kindi wabakorera keretse ku Imana yabasanga hanyuma ndangiza kuri iki ngiki navuga ngo ntanubwo nakwirwa nita kuri byinshi aho ngaho isezerano rya kera ubwaryo rigira imigabane ine irishya rikagira imigabane ine muri iyo migabane yose ntabwo nshaka gusobanura iby'imigabane kugira ngo umuntu amenye ku ijambo rikomeza abanza kureba muri iyo migabane yose ryabwirwaga abandi impamvu nuko harimo ibintu bicyura igihe n'ibintu bidacyura igihe bikomeza uyu munsi dufite ikibazo cy'abantu bafashe ibintu bicyura igihe byabwirwa abantu runaka bagahita babizana uyu munsi akabikomezanya nk'ubutumwa bushya afite kandi igihe cyabwo cyararangiye ingero ni nyinshi kuko batazi kubitandukanya iyo abantu bajya kurema imyumvire cyangwa imyizerere abasomye birabo bita kuri ibyo bintu byose ntago ari gusomesha mu nda yite yihuta kuri byo usomye mu gutegeka kwa kabiri ushobora gusanga uretse iriya migisha n'imivumo ushobora gusanga amategeko andi mategeko andi mategeko kubera iki arenga 600 hari amategeko mboneza mu bantu areba hagati y'abantu n'abandi habaga n'amategeko areba imana hagati y'imana n'abantu igihe umuntu atazi kubitandukanya ni ikibazo ntibuje kubona ukabona akuyemo umurongo umwe awise ikintu ibanza nikurikiyeho arayihoreye kandi azi neza kubirivuga ngo iyo ushatse gukora iby'amategeko ubu ufite urubanza ufite ideni ryo kuyashyira mu bikorwa yose aha ntago mpinjira simapfundura byaba ari ikindi kintu ni inama ntanga kugira ngo umuntu ajye aterura umurongo ahantu agereba imirongo yinda asize y'ikivuga kugira ngo atazisenya cyangwa akazahura n'abantu bamusenya kandi batamuhohoteye ahubwo bavuga baturimo uratubeshya nkongera kuvuga ko bibiliya igizwe n'amagambo y'imana ikagirwa n'inama z'abantu ikagirwa n'ibindi bindi dufatiraho gusa kutubera amateka ariko tudashingiraho imyizerere cyangwa tudashingiraho inyigisho ariko iyo witegereje nko muri iki gihe usanga umuntu afata ijambo atero yahantu avuze akarigira inyigisho ariko akarishingiraho icyigisho kandi ntabwo wabarenganya biterwa n'uko yabayeho akaba ari nayo mpamvu nirinze ndangiza ari nayo mpamvu nirinze gutanga umurongo ku murongo impamvu ni iyi mu gutanga imirongo simvuze yuko abatanga imirongo bibeshya bose ariko ashobora kuba mikosa rimeze gutya abamenyereye kwakira imirongo umwe gusa mu gitabo cyose interuro yose atana yisomye biborohera cyane kwibeshya urumva niba umuntu ashobora kubwirwa umurongo kuko bamutondekeye imirongo mbese nk'abagiye kumutapfunira ibiryo cyangwa kubifata bakabisiba bakamubinoze ntazi niba imirongo uko bayitondetse ari 300 ntibivuga yuko imirongo kuba ari 300 ivuga yuko yose ari ukuri akanumura kumva neza ntago ko umuntu yatondeka imirongo 100 bivuga yuko iyo mirongo ikishaka kuvuga ikivuga ari cyo umuntu ari wavuga shoko bitandukanye niyo mpamvu nge nirinze kugira ngo umuntu yihuta ajye kujya gusoma iyo ugiye gusoma usoma interuro yose usoma igitabo cyose ndagira ngo nkumbuze abantu kujya gusoma nateguye izi nyigisho cyangwa iki kiganiro kitagira imirongo myinshi ahubwo kikavugaho ibintu bishakirwa kugira ngo abantu bajye gusoma be kuba bakene mu ijambo ry'Imana be gutungwa n'imirongo abandi babasomeye ibyo bitera ubunebwe kandi ubunebwe mu by'Imana ni ikintu kibi cyane ngiye wanyigishije yantoje gusoma ntiyantoje gutwara umurongo umwe mbifurije umugisha w'Imana bankurikiye nizo nama numva nari gutanga Imana yihagije yihagije kuri Imana yihagije Yesu Imana yihagije, Imana yihagije, Imana yihagije.